Muri 2024 yo muri senior six. Muri senior six level five TVET nyine, byose bano bategereje amanota. Nta kindi rero, link iraba iri muri description. Nta kindi rero, urayikandaho, urahingukira ahantu hameze gutya. Numara guhingukira rero ahantu hameze gutya, uraza ujye hano hirya ngo advanced level TTC, TVET na TSS. Wowe hano hejuru rero uraza ushyiremo code, index number. Urashyiramo index number, code yawe. Ngere kwenda nipoze nka gutya, wenda ushyireho hano, ushyireho code y'ibyo wize. OK, nurangiza uhita uza hano ha national ID. National ID, weho urashyiramo ID yawe, ubwo ni indangamuntu. Ushyiremo indangamuntu yawe, nayo yuzuzemo. Numara kuyuzuzamo, nta kindi rero urakora, ni get result. Niyo urahita ukanda, get result ukandeho. Numara gukandaho, amanota yawe arahita aza. Urabona hano hambere ni aha ah'ama level, ni ah'ama level. Noneho nk'umuntu ushaka kureba iki, ushaka kureba link muri description atazi ukuntu babireba, kuno uba uri kureba video, uba uri kuyireba gutya, tuba turi kuyireba gutya. OK, uraza ugakanda hano handitse more. Ndakeka hari kugaragara nyuma ya views n'iminsi, hano handitse more. More niho ndaba nayishyize. Then link aba ari iyi ngiyi y'ubururu, uhita uyikandaho igahita ikwinjiza mu kuba wareba amanota yawe. Wibuke ukore subscribe, like, comment na share. Turi kumwe, ciao ciao.